Mbese ashimwe bene data aho muherereye hose, ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mwebwe mwese mukunda ubutumwa bwiza tubagezaho ngo muri Yesu niyamamare hose, ndabizi neza muradukurikira kuri YouTube, mudukurikira kuri Facebook, mudukurikira mu mbuga nyinshi nkoranyambaga, mudukurikira muri magurupe menshi atandukanye ya WhatsApp. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Wowe ubona ubutumwa hejuru bwanditseho Yesu niyamamare hose TV, ukabusoma ukabusangiza abandi, ndabigushimiye kandi ndakunezererewe n'Imana ikunezererwe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo igihe cyawe, igihe cyawe, igihe cyawe. Umutwe w'ijambo uragira uti igihe cyawe. Mu by'ukuri bene data, nubwo ntabwo nzi intambara uri kurwana nazo, sinzi ibibazo ufite, sinzi ingorane ufite, sinzi ibyifuzo ufite, sinzi uburwayi urwaye, sinzi icyo uri kurwana nacyo ari ikihe, ariko menya ngo Uwiteka niwe ntwari mu ntambara zose zibaho, izabanje, iziriho, n'izizabaho. Uwiteka niwe ntwari mu ntambara. Ibibazo byose ufite, menya ko Uwiteka ariwe ntwari yo kubigukemurira. Hanga amaso Uwiteka kandi umenye ko abikemurira ku gihe cyawe. Buri muntu wese afite igihe cyiwe, ubu ngiye mfite igihe cyanjye, nawe ufite igihe cyawe, na mugenzi wawe afite igihe cyiwe. Numenya ibyo ngibyo, uzamenya ko nibwo uzaba wamaze gufata neza ko Uwiteka ariwe ntwari mu ntambara. Uwiteka niwe ntwari mu ntambara. Uwiteka arwana intambara ikomeye kandi akazirwana twebwe dutuje, bisa naho dutuje, kuko iyo turwana kenshi abantu benshi tuzirwanisha umubiri kandi bikarangira dutsinzwe. Ariko iyo tugiye mu buryo bw'umwuka tugahereza Uwiteka ibyacu byose, tukamuhereza ububasha bwose ku bugingo bwacu n'umubiri wacu, tukamuhanga amaso, Uwiteka ni intwari mu ntambara. Uwiteka ni intwari mu ntambara. Uwiteka arakomeye cyane. Tugiye gusoma ijambo riri mu kuva ibice 15 umurongo wa mbere tugeze ku wa gatatu. Dusome mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Maze Mose n'Abisirayeli baririmbira Uwiteka iyi ndirimbo bati, ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje, ifarashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja. Uwiteka ni imbaraga zanjye, ni indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza. Uwo ni we Mana yanjye, nanjye ndayihimbaza. Niyo Mana ya data, nanjye ndayishyira hejuru. Uwiteka ni intwari mu ntambara. Uwiteka ni ryo zina rye. Amen. Bavandimwe bakristo, niba koko uri mu ntambara zinyuranye z'ubuzima, hari ufite intambara y'inzara, hari ufite intambara y'inyota yo kubona Yesu Kristo, hari ufite intambara yaho yasengera, hari ufite intambara yo gukizwa akava mu bibi, hari ufite intambara y'uburwayi, hari ufite intambara y'ibigeragezo byo mu ngo, hari ufite intambara y'imibanire n'abo bashakanye, hari ufite intambara y'imibanire n'abo bari kumwe. Intambara ni nyinshi, ariko ndakumenyesha yuko Uwiteka ni intwari mu ntambara. Ijambo ritubwiye yuko Uwiteka ari we ntwari mu ntambara. Ndagusabye mu izina rya Yesu umenye yuko Uwiteka ari we ntwari mu ntambara. Dufite amasengesho y'iminsi 7 twatangiye uyu munsi. Tuzajya tubagezaho ubutumwa nk'uko bisanzwe, ariko tunabibutsa yuko turi gusenga amasengesho y'iminsi 7 ava mu gitondo tukayasoza isaa 10 z'umugoroba. Nibwo twegera ibyo kurya bigerereye, hanyuma tugakomeza amasengesho tukazayasoza
mu gihe kingana n'iminsi irindwi. Aho uherereye hose, haba abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, abari muri Afurika, abari hanze ya Afurika, aho uherereye hose, ujye urebera ku isaha watangiriyeho, umenye niyo uza gusorezaho. Hari n'uwazumva akeneye gusengana natwe igihe cyaramurenganye, nawe yasenga ahereye ku munsi yatangiriyeho akageza ku minsi irindwi. Icyo turiho ni ukubohoza ubugingo bwacu, ni ukwegera Imana, ni ukwinginga Imana, dusengera ibyifuzo, dusengera ingorane zose dufite, uburwayi abantu bafite ubwo ari bwo bwose, ibyifuzo ibyo ari byo byose. Tubibutsa yuko intego y'aya masengesho ahoraho buri ku wa mbere, kandi dusengera buri muntu wese, buri muntu wese wabashije kwegera kwakira umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwiwe, nyuma yaho akaza gusubira inyuma akavamo, akava mu byizerwa agasubira inyuma akasubira mu byaha. Uwo muntu turamusengera kugira ngo agaruke mu nzira nziza, turamusengera kugira ngo agaruke mu nzira yahozemo mbere, agaruke ahagarare nk'uko yarahagaze ameze. Gusenga ni ubufatanye bwa buri muntu wese, ni ubufatanye bwawe n'ubwanjye, tugasengera uwo muntu ahasigaye, Imana nayo ikabona gutaka kwacu ikamugarura mu nzira ikwiriye. Uwo muntu ntabwo muzi, nawe ntabwo muzi, ariko ikiri cyiza ni uko dukwiye kumusengera uwo muntu arahari. Hari abantu bari bizeye umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwabo, nyuma baza gusubira mu byaha baragwa. Hari uwundi muntu utarakira umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwe. Uwo muntu tugomba kumusengera kugira ngo agire umwete n'intego yo kuvuga ngo nanjye umwami Yesu yanyemera, umwami Yesu naba umwe muri we, naba umwe mu bakristo, naba umwe mu bakijijwe, naba umwe mu batabarizwa mu ngeso mbi. Ariko uwo muntu akaba yarataregera umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwe, uwo muntu turamusengera kugira ngo Mwuka Wera musure yegere umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwiwe, amwakire muri we, amuhabwe, ahabwe Mwuka Wera, maze nawe abe umwe muri twe. Turongera dusengere undi muntu, turongera tugasengera undi muntu wa gatatu. Ni umuntu wahamagawe akakira umwami Yesu nk'umukiza n'ubugingo bwe, yarangiza agahagarara nk'uko yahamagawe ameze n'uyu munsi akaba ariko agihagaze. Uwo muntu Satani aramushomba, kubera yuko Satani amugenza, turamusengera kugira ngo agumye guhagarara nk'uko yahamagawe ameze, agume guhagarara mu nzira y'agakiza kugira ngo atagwa, nawe ubwiwe yirinde atagwa. Abo bantu bombi kari batatu, nawe waba urimo, nanjye naba ndimo, na mugenzi wawe yaba arimo, niyo mpamvu dufashe tubafashe mu ngobyi imwe y'amasengesho kugira ngo tubasengere. Icyo duhurizaho ni kimwe, nuko Imana yabagirira neza. Ni ukuvuga ngo ni batatu, ni byiciro bitatu by'abantu turi busengere, kandi nawe urazamo, nanjye ndazamo, n'uri yarazamo. Haleluya, haleluya bene data, ubwoko bw'Imana, torero ry'Imana. Nta yindi ntego ya Yesu niyamamare atari ukwamamaza ubutumwa bwiza, atari ukubagezaho ijambo ry'Imana nk'uko bikwiriye, atari ukwamamaza ubutumwa bwiza. Turabwamamaza ubutumwa bwiza ku isi yose, kandi tubutangira ubuntu. Nuko rero bene data, Imana y'amahoro, Imana y'imigisha, Imana yo kabyara ikomeze kubana namwe kandi ibarinde. Dusoza, reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kandi ndaguhimbaje. Shimye neza yawe n'urukundo rwawe bihoraho iteka ryose. Nkweretse iri jambo n'abazarikurikira.
nkweretse iri jambo n'abazaryumva kugira ngo mwami ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro bari abantu mu buryo kibagarukamo imbere yawe n'uburyo kibahagararamo imbere yawe ndabasengeye ntibazabe ari bo ahubwo izina ryawe rihabwe ikuzo n'icyubahiro abo bantu bazabashe guhagarara mu butware bwawe bazahagarara hera hahera hawe bashima izina ryawe ryera bavuga ati data wa twese uri mu ijuru niwe utugaruye hera hahera he mu izina rya Yesu Kristo ndagushimye kandi ndaguhimbaje mu izina ry'abakurikira urubuga Yesu niyamamare hose bose mbasabiye umugisha kandi nkusabye mu izina rya data wa twese uri mu ijuru kugira ngo mwami Imana wumve gutaka kwabo kugira ngo mwami wumve gutaka kw'abantu bari gusenga aya masengesho y'iminsi irindwi tugiye kuba imbere yawe iminsi irindwi yose mwami umuntu wese uzabumbura akanwa kiwe reka azakugirireho umugisha reka mwami Imana umuntu uzabumbura akanwa kiwe agutakira azakugirireho amahoro n'umugisha bituruka kuri wowe mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu kuri Imana y'amahoro n'urukundo kandi ukaba uri Uwiteka kandi ukaba uri intwari mu ntambara nk'uko ijambo ryawe ribitubwiye kandi ukaba ari wowe mana ikiza uburwayi butandukanye akaba ari wowe ukwiye gusubiza ibyifuzo by'abakugannye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.